abantu bari bafungiye impande zinyuranye yego amagereza ari menshi yego ariko hari abandi babaye muri ogereza nyine bageza amahirwe babona amazi niko bya abantu bakomeza gusenga barasenga bariganyira ariko nyuma yabwo babona amazi barawo hari abarokotse baza kudusanga aho ngaho muri ogereza yindi ya kabiri twagiye duhurizwamo batubwira amateka yabo nimuhumuke umenye ubwenge twahuye n'ibibazo mu minsi miremire kandi iminsi myinshi kandi mu gihe kirekire tugomba kuhabonera isomo tukamenya ko tugomba kwibeshaho tukamenya ukuntu tugomba kwirinda tukamenya ukuntu tugomba kwibumbira hamwe yego kubwijoro rero nkumva ko tugomba gukora ni ukwegerana ni ugutabarana ni ukugira inama imwe kugira ngo turebe yuko twabaho naho kuvuga ngo muri Congo Congo yo ni Congo yacu ntawe twayisabye nta nawe tuzayisaba nta nawe uzayiduha nta nawe uzayidukuramo nkabavuga nubwo ndi inyuma y'igihugu ndi inyuma y'igihugu ariko ndi umukongomani ndi inyuma y'igihugu ariko nzataha nubwo ntazataha bitewe n'ubuzima bukeya cyangwa n'igihe cyanjye cyo kubaho ariko nzi yuko uwo nzasiga n'ukomokaho wese azasubira muri Congo kuko ari umukongomani turasuje mwe mwese mukomeje gukurikirana Brotopra TV amahoro y'Imana abane namwe ndi Mugisha Patrick cyangwa se Colonel Birimia Mil Abdar dusaba abantu batarakora subscribe kumanuka hasi ahanditse subscribe abifuza gutanga inama igitekerezo ahanditse comment ukatugezaho igitekerezo cyawe cyangwa se icyifuzo kandi nshimira n'abamaze gukora subscribe uyu munsi wa none nabazaniye umutumirwa aratangira atwibwira hanyuma twinjire mu kiganiro cyacu watwibwira mu buryo bw'ikinyamurenge cyangwa se ubundi buryo bwose washaka kwivuga urakoze umunyamakuru urakoze kuntumiza urakoze kugira ngo mbane nawe ndabishimye kandi nabyifuzaga ku bw'ivyo rero ndavuga amazina yanjye nitwa Gatagaraja umusaza ariwe data akitwa Cosima Kosimo wa Kirungwa, Kirungwa Gatagara, Gatagara kasenda ba senda ba sabugabo, ugabo ugabo tiri tiri wa se songa mutindi ntare rwa Nteru n'ibindi dukomeje ngo muri ubu byaganishije murakoze. Ya murakoze cyane Imana iguheze umugisha. Twebwe turi muri Nairobi muri Kenya. Uyu munsi wa none bagiye kutugezaho amateka. Bagiye kutugezaho amateka uyu musaza ari muri bamwe mu barokotse navuga genocide yabereye Irubumbashi turatangira mbere y'uko ugana Irubumbashi warutuye hehe wabarageze Irubumbashi gutegerageza udutangira ubuzima mbere yo kujya Irubumbashi urakoze umunyamakuru nanjye nabwira munsi amake byagiye bituranga abanyamurenge mu minsi yatambutse kugeza kuri uyu munsi ibyo navuga cyane cyane navuga ku bwicanyi twagiye dukorerwa ubwoko bw'abanyamurenge ubwo rero bwakozwe mu ntara zinyuranye kandi numva muri Congo muri rusange ariko cyane cyane ubuhamya nshaka gutanga n'ubwicanyi bwabereye Irubumbashi kuko murumva ko abanyamurenge twabaye ndagira ngo umurima w'ubwicanyi amoko yose ndagira ngo muri Congo ushaka kwica n'ushaka kugira nabi ndagira ngo abikora ku munyamurenge mu by'ukuri Irubumbashi habaye ubwicanyi bukomeye kandi twashobora kubivuga ko ari genocide kandi iyo genocide tuyikorerwa na leta kandi ariyo yakagombye kuturengera mu by'ukuri birababaje kandi biteye agahinda uburyo abantu bagenda bazagenda bavangurwa mu bandi kandi abantu bose ari ubwoko bumwe ubundi rero ureba mu buzima bw'abantu abantu bazababaho umuntu agakora icyaha ariko icyaha kikaba gatoze ariko mu ruhande rwacu abanyamurenge umunyamurenge iyo umwe akoze ikibazo yifatira bose iyo baje guhora
iyo baje guhana bahantu ari wese wabonye umunyamurenge icyo nico kiri kiri mu kutubaho kandi ni nayo mpamvu twaboza amahoro muri Kongo mbere yuko ugana irubumbashi wabaga hehe ubuzima bwari bumeze gute mbere yo kuja irubumbashi eh urakoze ne bakoze rwose umunyamakuru kugira ngo mbasobanure nyine bihagije yego ndi mvukire ya Kongo yego kandi navukiye muri Kivu yego tuva muri Kivu tuja muri Katanga yego aho bita Moba cyangwa se muri Bujura yego ubwo tubaho muri Bujura niho umuryango waruri tuza kuza tugenda dukora ibintu by'ubucuruzi tuja za Rubumbashi tuja za Kasai twacuruza muri Kongo yose muri rusange yego ariko nyuma yabwo rero tuzabwira Rubumbashi tugiye gucuruza ubwo twageze yo dubona ico kibazo cy'intambara ariko wari ufite kuhava cyangwa waruje kwatura narenje gucuruza kuko nacuruza gere Rubumbashi nsubira muri Bujura yego ubwo rero maze kugera Rubumbashi ibyo nanishatse kuvuga nari mvuze ngo mpere nk'inyuma yego umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda na gatandatu muzi ko aribwo habaye intambara ya Kabila arwanya Mobutu yego icyo gihe cyabayeho kandi muzi yuko yafashwe n'abanyamurenge afashwe n'abanyarwanda ubwo yagiye baramushorera bamugeza ku ntebe amaze kugera ku ntebe igihugu nyine kiratekana ariko nyuma yabwo abanyarwanda baje gusubira iwabo basubiyeyo rero ntitwamenye ibyagiye biba muri guverinoma cyangwa se mu butegetsi imbere yego ntituzi icyo bapfuye ntituzi icyo bagaye ariko abanyarwanda bamaze kugenda mu minsi mike tuza kumva yuko muri Kivu hongeye kandi kuvuka undi mutwe wo kurwanya leta ya Kabila yego umutwe bavuze ko urwanye muri Kivu yego ubwo niho ubwicanyi bwatangiye uwo mutwe batubwiye yuko umutwe ari umutwe wa RCD kandi uwo mutwe wa RCD umaze kubaho umunsi wakubitaga muri Kivu ntibavuze yuko ari umutwe w'abanyamurenge wari umutwe w'abakongomani bigometse ku butegetsi harimo amoko anyuranye harimo abakasayi harimo abakongo harimo abantu bo muri Bandundu hari abo muri he hariho abantu benshi abo twumva ari uwambajya wamba barunda bululu banandi ba dofa nusumba abo bose bari barimo yego kandi abo ngabo ni nabo bari bagize inzego nkuru z'uwo mutwe nibo bari bawuyoboye ariko nanone uja kwitirirwa abanyamurenge ubwo Kabila rero aravuga ati turatewe none ga muri abakongomani mumenye icyo twakora yagiye kuri televiziyo ku manywa izuba riva ndibwira ko hari mu kwezi kwa gatanu ndibwira ko ari nko mu matariki atanu ubwo niho yagiye kuri televiziyo hari nko mu masaha kumi za nimugoroba aravuga ati ikingenza kuri iyi televiziyo ni ukugira ngo bamenyeshe yuko igihugu cyatewe none muri abakongomani mumenye utwo ashobora gukora niba twirwanaho aho harimo ikibazo nubaza gatoya sori kuko mukimara mbere yuko aja kuri televiziyo hoba hari ubwoba mu bantu cyangwa byabaye nk'ibibatunguye cyangwa hari ukuntu mwabivuganaga mugasa nk'aho hari ubwoba mu bantu urakoze ubwo byamaze kubaho twebe twibwira ko ari intambara irwanya guverinoma yego atari intambara iri abaturage ariko utuje kubireba tubigenzuye nyuma yabwo dusanga intambara yahinduye isura tekiri ko yitwa abarwanya guverinoma iboneka ari intambara y'abanyamurenge yego ubwo rero nawe byavuye zahereye rero ubwo urumva ko muri Rubumbashi twari tunyanyagiye hirya no hino hari abari batuye hari abari ari ababara abacuruzi hari n'abanyeshuri bari bahari hakaba n'ingabo za leta nyine z'abasirikare b'abahungu b'abanyamurenge bari bari ariko rero ubwo nyine Kabila amaze kujya kuri televiziyo baje inama baravuga ngo nta kindi bakora bagomba kwirwanaho ariko muri kwa kwirwanaho aravuga ati rero murabyumva namwe icyo tugomba gukora kurya bavuze ngo imbeba yo hanze izanwa n'iyo mu nzu abanyamurenge bose bari muri iki gihugu nako babitaga n'abanyarwanda
atababone babasanga bazagira imbaraga ubwo ni bwo bavuze rero ni mu bahige yabivuze kuri televiziyo zuba riva aravuga ngo mu bahige aho bari hose aravuga ngo ni umucumbikiye wese akamuhisha nabo azajyana nabo ubwo rero akangurira abaturage baravuga ngo hazaba ari hose nimba ari mu giturage abaturage bazamufate bamwice nta mpamvu yo kumuzanira leta wowe wenyine ni umufate uri umuturage uzagira icyo uzamumarira ubwo rero ngo twatangiye gufatwa turafatwa nako mbere y'uko dufatwa yatanze itegeko mu basirikare arababwira ngo iriya ntambara yahariya ni iyahariya muri Kivu ariko ntituzi yuko twibwira yuko izagera muri Gatanga kandi ntabwo izanahagera ariko rero twakora abasirikare bose turi mushyira imbunda mu mazu ikigaragaza yuko nta ntambara izagera aha ni mushyira imbunda mu mazu imbunda barazibambura bazishyira mu mazu abasirikare basigara gutya nubaza gato aho ngaho ese kuri wowe ku ruhande rwawe ntabwo wigeze ubwira umutima wo kuba wawuhunga ukimara kumva ibyo bintu perezida atanze iryo tegeko aho wari uri ntiwumvishe kugira umutima wo gusubirayo wo kuba wojaruguru urakoze twagize ubwoba cyane iryo tangazo rimaze kuba nta kundi twagiraga kuko urumva yaratanze itangazo aravuga ngo umuntu uwo ari we wese umuturage wese ahaguruke kandi aravuga ngo umuturage arwanije icyo afite buri muntu wese afata intwaro niryo jambo yakoresheje aravuga ngo mufate intwaro mu bahiga aho bari kandi umuturage afate intwaro yose ashobora kubona yaba ari icumu waba ari umuheto waba ari umupanga icyo ari cyo cyose ashobora kumva cyamufasha agikoresha ubwo rero bwarakeye abaturage bigabiza imihanda baratangira baradufata aho hari ryari hari kwa kangahe ndibwira ko twavuze yuko hari ku kwezi kwa gatanu ku itariki zitanu ariko umukwabu watangiye batangiye kuri izo tariki zitanu kugeza kuri zitandatu twebwe ubwacu twafashe ku itariki zitandatu z'ukwezi kwa munani wari uri kumwe n'andi muri icyo gihe wari uri wenyine cyangwa hari abandi mwari kumwe twari benshi wowe bagufatiye hehe ku ruhande rwawe twari benshi badufatiye ahantu bita Kavango muri Kavango ni mu mujyi wa Rubumbashi hagati aho niho badufatiye ubwo rero abantu bamaze gufatwa bamaze kwambara abasirikare intwaro nibwo batangiye gufata abantu bafata abasirikari bafata abantu baba ari abaturage abagore n'abana umuntu wese uvuga ururimi rw'ikinyarwanda wese baramufasha icyo gihe rero n'ubwishingizi bwatangiye baba baragutwaye gute igihe bagufashe gerageza gutanga ishusho y'uko byari bimeze kugira ngo bagufashe gute wari uri hehe mwaragerageje kwirwanaho bakibafata kuko urakoze cyane munyamakuru ntabwo twashoboye kwirwanaho kuko nta bushobozi twari dufite kandi ntacyo twari turi cyo twari abaturage ariko nyine baraje abasirikare izo twari turimo barayigota bamaze kuyigota barinjira mu gipangu imbere natwe aho ngaho dusa n'abikanze tugira ubwoba turagenda hari ikinogo hafi y'inzu tucyitamwo dusa n'abihisha ariko baraje mu gipangu barazunguruka bakidusangamo bakidukuramo bamaze kukidukuramo baraduhambira baduhambije umugozi wakura iyi migozi yakura niyo baduhambishije kandi bamaduhambiriza umugozi umwe turi abantu basaga icumi baradufata baduta mu modoka bupfuko ku buryo barambika imipfuko batujyana baduta muri gereza ubwo rero tugeze muri gereza nibo twasanze abari barimo bareba babajyanye ubwo natwe uwo twasanzemo b'abasivire b'abanyamahanga baratubwira ngo nubwo muje muno ntimuraramo mu itegeko rya leta ryasohotse ryo kuvuga ngo umuntu uwo ari we wese afatwe yicwe nibaza gato mukiri aho ngaho mujyanwa kuri gereza bamwe mu wo mwari mujyanye nta bambuwe ubuzima mu buryo babatwayemo ese mwagendaga mubona bimeze gute mu baturage nta warabonye mu nzira bicwaga ko bavuga ngo bagendaga babatwika mu nzira ku warabonye ujyanwa kuri gereza uwo munsi twagiye kuri gereza nta muntu nabonye bishe ariko urupfu bagiye bapfa bariko bageza muri gereza nijoro bakaza bakapakira imodoka bakabajyana
kuko naje aho ngaho nafungiwe hari abenshi bagiye bafatwa bariko bazana ijoro bakavuga ngo abo banyarwanda bose nibasohoke bagasohoka kuko wasangaga gereza irimo abantu benshi ababonye nyine umwanya wo gusohoka bagasohoka imodoka yuzura abasigaye bakabasubiza inyuma ubwo rero uko twagiye dufatwa niko abantu bagiye bicwa kandi rero muzi yuko muri Congo ntibagira gereza imwe yego usanga nyuma y'amatatu buri avni ifite gereza yanjye yego abantu bagiye bafatirwa naho bagiye bafungirwa bafungiye ahantu bagenda hanyuranye ntabwo bafungiwe ahantu hamwe kandi uko nyine uko bagiye bafungwa nijoro bakaza bakajyana imodoka yiriwe agifata nijoro igasaba kandi igapakira iza kwica ese baba barabitangiye umunsi wa mbere mukigira muri gereza cyangwa kuvuga ngo batware abantu mu ijoro byaba byaratangiye umunsi wa mbere tugerageza uduha ishusho y'umunsi wa mbere mukimara kugezwa muri gereza uko byari bimeze okay umunsi nyine wa mbere nk'uko nabivuze nabwiye yuko umunsi wa mbere twagezemo twasanze hari abaraye bafashwe urumva twegweje ku Rwanda yibwira ko twafashwe hari kuwa nimba ari kuwa gatatu yego dusanga hari abafashwe kuwa kabiri nijoro babajyanye ngo tugeremo badufashe mu gitondo twirirwamo yego ngo waje kuba ku manywa bazana abandi ngo waje kuba nijoro barabajyana bajya mwasanzemo bajya twa abadusanzemo ababasanzemo barabajyana yego ubwo rero natwe badusohoye inshuro zitatu bajya gupakira imodoka ngo baje kutwica ariko ibyo amahirwe umuntu atageza ku munsi twagera imbere y'imodoka bakongera bakadusubiza muri gereza yego uko rero niko twagiye dupfa abantu bagenda bafa hirya no hino ubwo ni ukubanga iyo teko rya perezida ntabwo ari turyarebaga ryarebye umuntu wese uvuga ururimi rw'ikinyarwanda cyangwa se umunyamurenge wese aho yari ari muri Congo yose nzima ni ukuvuga ngo intara yose igize Congo abantu baziguyemo ese iyo gereza abatwarwaga kujya kwica babajanaga gute babatwaraga sangapi babatwaraga gute tubagerageza kudusobanura uko babatwaraga urakoze nakuye ko abantu bafatwaga amanywa ariko bageza nijoro yego zaba saa sita saa saba imodoka ikaza bagasohora abantu bakabahambira amaboko bakabahambira amaboko inyuma kandoyi yego barangiza bakabata mu modoka kurya bupfuko kurya umuntu atereye umupfuko agata mu modoka niko abantu bari kubafata bakabaronda mu modoka umuntu hejuru y'undi bakagenda bakajyana iyo ngiyo bari kubaja kwikira inkando bacu kwicobo bakamena aho ngaho abantu ko niko bagiye bashira icyo nashatse kwereka mbabwira yuko ubwo bwicanyi saho bwagarukiye nabwiye ko byageze mu ntara hose abageze mu ntara hose za Congo bose bahuye n'ubwo bwicanyi bahuye n'icyo kibazo ariko nkababwira ko abantu baturokotsemo ni abahungu bahunze baja Zambia bageze batya bari abasirikari barapasuwa baragenda baja Zambia hari n'abandi bagiye bapfa bagwa mu mayira kuko iteko ryaravugaga ngo aho umuturage wese uri mu mbone aho amubona hose nawe agira icyo amumariye ese bakibageza muri gereza mwagumwe mufunze gutyo kandoyi cyangwa barabarekuraga urakoze twageze muri gereza baraturikura ariko urumva nyine twadufunzwe n'abasirikari twari indani abasirikari batugose ariko turasanye n'abari bafunze iyo gereza ni yariye bo iyo gereza twayita kari gereza iyo muri yari iyo muri Kavango aho niho twebe twafatiwe yego ariko nyuma yabwo twamaze kugera inyezo nshuro zitatu dusorwa hanze dushaka kwicwa ariko tugeze ku inshuro ya gatatu yego barasohoka kandi barongera dusubiza muri gereza ariko baza kutubwira ko perezida atanze itegeko ngo abatarapfa babareke ubwo rero ese utaraje kure mbare nkubaze gatoya ese muri iyo gereza uko mwari mubayeho kwari gute mwo bamwarariye muri ico gihe mwe hamaze mbere ko perezida atanga itegeko mwarajyaga
uwakeneraga kuja mu bwiherero byagendaga gute si sura yari imeze gute muri iyo gereza urakoze gereza ya Kongo uzi yuko itagira ubwiherero kandi ntabwo ashobora kubwira umuntu waje kwiherera hanze uburya muri gereza ni mu bwiherero baburi hari ikintu bashiraho cikibido cikijerekano icyo nico bitumamo nico bihagarikamo ni naho haho badarara ubwo nibwo uburyo twabayemo turi muri gereza kandi ntabwo twari abantu bo kugaburirwa yego kuko twari abo kwicwa twari abo gupfa yego nta mwanya wari uhari wo kutugaburira kandi natwe ubwacu ntitwari abo kurya kuko ntitwari abantu bo kubaho muri icyo gihe cyose mwamaze muri gereza nta biryo mwigeze mubona icyo gihe twaraho ntabitwabonye igihe kingana gute aho ngaho twafatiriye icyumweru inga ryose niho twari turi nta kintu murakoze nta kintu turarya yego nta kintu turanywa ariko ubwo dutegereza ko isaha iyo ari yo yose turakwishwa ese muri abo ngaho mwafatanywe mwabashije kugeza kuri iryo tegeko rya perezida mwese nakubwiye ko abenshi bagiye bapfuye abo mwafatanywe muri iyo nzu mwarimo abo mwazanye nabo wowe ku giti cyawe bose babashije kugeza kuri iryo perezida abo twafatanywe abenshi barapfuye abenshi barapfuye asigara bakeye yego ni ukuvuga ngo muba twari kumwe yewe harokotse bake ariko abandi bose barishwe iryo joro rya nyuma baja kugupakira imodoka byari bimeze gute bampakira imodoka banjyana baja kugupakira imodoka mbere y'uko itegeko rya perezida riba umunsi iryo joro bari bagiye kugupakira imodoka ngo baje kukwica ese byagenze gute kugira ngo bakigupakira imodoka bakujane mu bandi byoba byaragenze gute urakoze bamaze kudusohora hanze yego batwinjiza mu yindi biro ubwo tugeze muri iyo biro baradusambisha batubaza ngo ese turi bande dukora iki twari dutuye hehe twaje kubwira gute muri Rubumbashi yego turi abasirikare se turi abanyeshuri turi abacuruzi ubwo umuntu wese agiye yivuga nyine uko ari n'icyo yakoraga ubwo nyuma yabwo nibwo bongeye kandi badusubiza muri gereza ubwo turara muri iyo gereza ngo buce mu gitondo ku ma saa tanu nibwo bazanye imodoka tubona kandi badupakiyemo imodoka iratujyana ariko turi abantu bapfuye bagenda badukubita n'ibirato mu mitwe turyamye ku modoka bupfukuhoja k'umupfuko w'amakara bakubita ibibuno by'imbunda bakubita ibirato mu mutwe ubu turagenda rero batumira ahandi mu kindi gipango aho bitaga muri bakita iyo bakita rero ni igipango cy'ababikira niho babaga ariko nyuma yo kwatse kuhabakura muba mwaragiye urugendo rungana gute bado ni muri Rubumbashi ni Rubumbashi aho ngaho ni muri Rubumbashi hagati yego ntabwo hari kure cyane naho ngaho twari twafungiwe yego ubwo rero batushyira aho ngaho nibwo bagiye bafatafata imisigazwa yose yagiye isigara abantu bagiye basigara bose barabazana baduhuriza aho ngaho yego ubwo rero twaharuye dusanga abantu dufite twakomeje kubana aho muri gereza twari abantu igihumbi harimo abagore harimo n'abana batoya harimo n'abagabo abari aho babashije kuza muri icyo kigo cy'abamansera mwari mubwira igihumbi twari igihumbi twari abantu igihumbi yego ariko urumva nyine ni imisigazwa yo mu ntara zose za Rubumbashi yego hari abari barafunguye ikasi abagejeje uwo munsi w'itangazo rya perezida batarapfa barabazanye hari abari za Kolwezi barabazanye hari abari za Kabina barabazanye hari n'abandi bari za Kasenga ahantu hafi aho hose bagiye babazana mbese muri aho ngaho harimo abakomeretse abarashwe harimo indembe muri abo mwari kumwe muri icyo kigo cy'abamansera abo bose sinavuga ngo bari indembe twese twari indembe kuko abenshi barakubiswe abandi bahambiriwe za kandoyi z'inani zakora nk'uko nabibabwiye habe naje ubwanjye naragize ikibazo cy'ukuboko kwari kwaramugaye bitewe na gereza n'inzara urumva nyine urumva twari abo kwicwa
ibijanye no kukubabara kuko ari kwinshi cyane yego ngo rero bigeze aho baza kutubwira yuko perezida nyine yavuze ngo abatarafa ni babareke yego ariko tuza gukurikirana dusanga amahirwe twagize ni umupadiri wari uhari wari Lubumbashi niwe adutabarije adutabariza amahanga amahanga ndibwira ko ari bo babwiye Kabila ati ku jenoside Kabila arabihakana ariko rero kuduhuriza ngo kwari ukugira ngo abone ko yiregura ashaka kwereka amahanga ko atakoze jenoside ahubwo yaduhurije aho ngaho ariko turindira umutekano yego ariko abantu bose bari bashize mu by'ukuri abanyamurenge twahuye na kaga akomeye si ubwa none kandi urumva ko nababwiye ko icyo gihe ibyo twaziraga tuvuga ngo ni intambara yabaye hariya muri kariya karere ka Kivu ariko kugira ngo yitirirwe amoko yose y'abakongomani bayigezemo cyangwa se bayigezemo uruhare ariko yitirirwa abanyamurenge abanyamurenge se nabo ntibari barimo bari barimo kuko n'andi moko y'abakongomani yari arimo ariko nta mukasaye wishwe nta muruba wishwe nta muntu wo muri ekwateri wishwe nta mukongo wishwe ndibwira ko n'abantu ndibwira ko muri bandundu bari barimo ariko nta n'umwe wishwe ariko murumva ko ibyo byose babishyize ku banyamurenge kandi urumva icyo nshatse kuvuga mu by'ukuri twahuye n'ikibazo gikomeye cyane tugiye no kubireba akaga duhora k'abanyamurenge tureje muri 196 naho igihe Kabila yateraga mwumvise ko abantu bashiriye i Kabila yego abantu bashiriye Kabila bazira yuko ari abanyamurenge ariko si ukuvuga ngo abo banyamurenge ni bo bonyine bari bashoreye Kabila yego hari habashi hari hababembe hariho n'abakongomani bandi b'abakongo bandi bari barimo abari barimo bari benshi cyane na Kabila wenyine ubwiwe yari umukongomani twavuga yuko yari umuruba wo muri Katanga ariko nta mukatange wishwe nta mukongo wishwe ariko abantu bagiriwe jenoside n'ubwicanyi bw'indengakamere n'abanyamurenge muri iyo gereza mwarimo nta bundi bwoko bwari burimo n'abanyamurenge gusa nta bundi bwoko bwari burimo nabwira ko cyari igipangu kinini cyane ariko bamwe bakigotesha abasirikare barakigota inyuma n'abandi baje imbere n'abandi bada ku miryango imiryango bayishyiraho igufuri ubwo ni ukuvuga ngo batanze itegeko baravuga ngo aba bantu ntibapfe kandi ntibabeho ibyo ni ibintu bababwiye baje barababwira cyangwa nibyo mwumvaga hanze ntibabitubwiye ariko nshatse kuvuga ko ni mu gihe ni mu buryo twabayemo twamaze guhurizwa aho ngaho utekereza abantu 1000 batugaburiraga agapfuko k'ibiro 25 by'ifu bakaturiye igikoma tekereza igikoma c'ibiro 25 ngo kigaburiye abantu 1000 ni ukuvuga ngo umuntu yahabwaga endemivere inusu y'ivere ku munsi agace k'ikirahure abana abagore abandi bose batandukanye abana abagore abasaza abasore uko twanganaga twese ntawahabwaga karahuri ubwo urumva rero utekereza karahuri twagize amahirwe kugira ngo tubeho mu gihe twatabariwe n'amahanga sekretere wa Loni ariwe Garaton araza tugeraho amaze kutugeraho n'icyo gihe yarebye urupfu dupfuye amaze kumenya n'uburyo twafashwe n'icyo twazize amaze kumenya ko n'abantu bashize ubwo yagiye nyuma y'iminsi mike yatubona abatwohereje kuri Aruje nubaza gatoya ese muri kiri aho ngaho kuza gutwara abantu mu ijoro bobo barabihagaritse cyangwa bakomeje kubikora naho mwari muri mu bigo by'abamansera tugeze kwa bamansera nta muntu wongeye gufatwa nta muntu wongeye kuza afatwa mu ijoro nta wongeye gufatwa ahubwo bakomeje kuzana n'abandi bagiye basigara mu magereza hirya no hino mwabonaga amazi yo kunywa cyangwa karako gakoma gusa mwirirwaga
kara kwa koma ntamaze twagiraga ese hari amakuru bavuze ngo iyo gereza mwarimo niho basenze kubera amasengesho amazi ava mu rukuta kibazo ni cyavu cyabayeho cyo ku cyabantu babonye amazi muri gereza ubwo rero nababwiye yuko abantu bari bafungiye impande zinyuranye yego amagereza ari menshi ariko hari abandi babaye muri iyo gereza nyine bagize amahirwe babona amazi nikurya abantu bakomeza gusenga barasenga bariganyira ariko nyuma yabwo babona amazi barawo yabona abantu bari bafungiye muri gereza imwe yitwa Karido yari hafi yaho warufungiye na ntabwo hose hari hafi hari muri Rubumbashi hari umujyi wa Rubumbashi yego kuko twovanga mu mujyi wa Nairobi yego nika kubyara ibimeze yego ariko nyine hari abasenze amazi barayabona wowa ubuzi yo histoire uko byaba byaragenze narabimenye kuko nabayabonye twari kumwe hari abarokotse baza kudusanga aho ngaho muri yogereza yindi ya kabiri twagiye duhurizwamo batubwira amateka yabo byagenze gute bavuze yuko babaye nyine muri gereza ariko abagereza y'ibyumba bibiri icyumba cyo haruguru icyumba cyo hepfo ariko bikagira imiryango yo hanze byombi nyuma yabwo rero bamaze kuremba yego badafite icyo barya badafite amazi ubwo barasenga bamaze gusenga rero nibwo bagize amahirwe babona amazi ava mu gikuta gucya amazi araza baraya amazi yavuye mu gikuta ariko batubwiye yuko hariho akantu k'agatiyo ka kera kigeshe ababiriki igeshe ababelge ni inzu zabo batswe n'ababelge ariko zidakuvamo amazi zitakigira amazi ariko nyuma yabwa rero basenze kari agatiyo nyine kazibye babona amazi atangiye gutonyanga ngo atonyange baranyunyuza barakwega amazi ariyongera barebye muri ya gereza babonaho igicupa igicapo cy'igipira baratega amazi barangwa bose barakwirwa bashira inyota ngo barebe ku ruhande babona hari igiti iki gice cy'igiti bagikubise mu rukuta kugira ngo baramire bari hirya ngo bayikubite mu rukuta itafari rivaho babwiye ababacu twabonye amazi nabo barabavomera barabaheza barabahaza ariko koko mu by'ukuri tugitangaza imana aragikoze abantu babonye amazi muri gereza yego mukimara kugera aho ngaho mu kigo cy'abamasera baguma babaha agakombe gatoya k'igikoma buri gitondo ese ni ikihe cyizere mwari mufite ese mwigeze mugira icyizere cyo kurokoka kuko urumva mwari muvuye aho mwari muri mugiye ahandi cyangwa mwari mbado mugifite ubwoba bwo kwicwa mwabonaga n'ubundi uko bigenda kose muri buze kwicwa urakoze cyane ku kibazo na urabibona kandi urabyumva yego twebwe twari mujya Rubumbashi kandi mujya Rubumbashi naho twari dutuye muri byura hariho birometero igihumbi kandi urumva icyo gihumbi birometero igihumbi hagati hari agizwe n'abasirikari akagira abaturage ni ukuba twasohoka gusa mu mujyi wa muri iyo gereza no kujya hanze nta gakiza twahaboneraga twari tuzi ko n'uwasohoka wese ari ntaho yaje yapfa yego twari tuzi ko turaba gupfa gusa yego kugeza n'igihe ubusekretari wa runo yadusanze twaramubonye tukibwira yuko tugize tuzakira ariko nyuma yabo tubona asubiyeyo tubona ni hahandi none b'abasirikari baracakomeje kubana natwe kandi tuba ntategeko na rimwe ryahindutse mukira aho ngaho barabahutazaga babakubita mu bundi buryo butandukanye wenda muri mbere y'uko umusekretari wawe naza mbere y'uko aza urumva nta baduhutaje ukundi yego ariko twari abapfu warebaga umuntu ntubona ishusho yiwe twari twaraciye turi amagufa gusa titwari abantu ndaguheza urugero nkanjye uku kuboko uku nguku kwari kwaramugaye nagiraga gutya akaboko ntigashobore kuba kahagarara gutya ikiganza kikagwa hano kikagwa naho inyuma
ubwo urumva rero nta mubiri twari tugifite kandi cyo gihe twageze ahandi umuntu w'umugabo atashobora guhagarara kuvuga ngo uzavanga ku rukuta uhagarara mu idirisha kwari uguhaguruka ukegamira urukuta ukagenda upapaza ngo ujya kumwara wiga kugenda ukabona kureba hanze ukabona kuzagera idirisha rire uri kurabyumva turi hano mu cyumba idirisha rire hari ariko kugira ngo uzaje hari ugomba kubanza ukegera urukuta ukarwifashisha kugira ngo uzatambagire kujya kumwana uzabona kugera ku idirisha urangeze hanze ubu urumva yuko nta bantu twari dufite nta bantu bari bahari yego kandi n'abasirikare bonye baranabirebaga bakavuga ati bariya bo nta bahari ubwo rero twaratekereza tukavuga ati se n'ubundi nubwo tutishwe n'inzara nanone tuzapfa ese intambara nidusanga aha ngaha tuzabaho twe tugoswe n'abasirikare twe turi muri Rubumbashi hagati ubwo rero ibyo Imana ikora tuza kubona amahirwe tubona amahirwe ibitekerezo by'umwana w'umuntu si byo by'Imana kandi bibwira ko ibintu tuzashakira inzira hasi ariko twabonye inzira yo mu kirere Imana yakoze ibitangaza ikindi nanibagiwe kubabwira ni ikijyanye n'ubwicanyi bwakorewe abacu bari muri Byura yego intambara zo muri Byura aho wari warasize umuryango wari uzi amakuru yawe cyangwa nawe uhari intambara urakoze cyane ubwo urumva rero iyo tangazo rya perezida ryamaze kubaho yego rigera hose kandi no muri Byura hari agoswe n'abasirikare tugiye yohereje abasirikare baragenda baba mu bantu ariko nyuma yabo nyine mbaza gutangira itegeko abantu bamaze kwicura Ibumbashi n'abasigaye bamaze gusakana guhurizwa hamwe yego yakomeje nyine imigambi yiwe yohereza abasirikare baje gutera Byura yego baragenda bagezeyo barabatera naho bisha abantu ariko ije amahirwe yabayeho amahirwe yaje kubaho Kalemi iza gufatwa Kalemi imaze gufatwa haza kuza butabazi buramira Byura ifatwa na bande yafashwe n'uwo mutwe wa RCD yego niwo bahafashe bamaze kubafata niwo batabaye Byura rero Byura bapfuye barapfa abasigaye niwo basenyewe bafata inzira yose bari Kalemi ikaremi barahuruka za uvira umujyango wawe ntabwo wabarigeze ugira ikibazo wari ufite abana bangaye muri ico gihe byari bimeze gute aho wari warasize abana n'umujyango wose urakoze cyane urumva nyine yuko ubwoko bwose bw'abanyamurenge bwari muri Byura bwahuye n'akaga yego ubwoye n'umuryango wanjye wari urimo urumva bamaze guterwa yego barafatwa bahurizwa hamwe mu makanisa abandi baje aho hehe baje mu masomo mu masomero y'abantu yego ubwo rero nta migambi kwari ukubisha yego bari bakoze iyo migambi yo kugira ngo nabo bazifwe kuko natwe twishwe yego ariko nyuma yabo nyine ku mpamvu nyine z'Imana kubw'imbabazi z'Imana n'imbaraga zayo abana bari basigaye hirya no hino baza kwihuza birwanaho bafunguza barya abantu bose bari mu magereza ubwo rero naho twebwe bari batwo twashize twapfuye kuko twari Rubumbashi hagati bari batwo twapfuye byarangiye ubwo rero nyuma yabwo rero nibwo bafashwe nibwo bafunzwe baza kurokoka nyine batabawe nabo basore bari batari bafunzwe babahongaho mu mashamba batagira inkweto batagira icyo bambara ibintu byose byaranyazwe nyuma yabo bakaza kugira amahirwe batabarwa nabo baravuye Kalemi yego bamaze kubatabaraga rero niho navuze ko bafashe umuhanda wose bahunga baje Kalemi bageze Kalemi babona amabato barahurukaga uvira wari ufite abana bangahe nari mfite abana barindwi abana barindwi muri ico gihe mfite abana barindwi muri ico gihe ariko haje gupfa umwe hasigara batandatu yego
ubwo rero nkomeje mbabwira uko nyine twabayeho muri Rubumbashi yego niho nshatse gusubira twamaze kubaho ngaho maze kuduhuriza hamwe abasirikare bakomeje kujya muri za byura icyo gihe niho Kabila atanze itegeko azibwira ku Croix Rouge yego arababwira ngo abantu nimba mubagaburira yego nako nshatse kubereka yuko nyuma yabwo Sekretari wa Rone amaze kugenda yego yatwereje ku Croix Rouge yego ku Croix Rouge ije kudufata mu bijanye no kurya yego ikatugaburira yego ariko bahabwa itegeko barababwira ngo ntimukababwire amakuru y'umusozi ntimukabegere ntimukabavugisha muze abo bagaburira ariko ntibakamenya amakuru yuko intambara iri kugenda yego ubwo rero twababaza ati ndabyo tuzi ariko batsikira katubwira ati intambara cyadigimbana igize za moba ubwo rero by'amahirwe dukomeza kubaho ngaho muri ubwo buryo urumva nyine ku Croix Rouge yamaze kuza baratugaburira urumva umubiri nyine ni ubusa tuza kugira imbaraga tuza kugira umubiri ariko nyine tukavuga ngo ntacu tukibaye ikizatwica ni intambara ariko itabaye intambara ibyenda amahanga yaturengeye ubwo tubaho ngaho muri ubwo buryo yego ariko nyuma yabwo twaje kumenya ko ku Croix Rouge iri kudushakira ubuhungiro mubibwiwe na bande ku Croix Rouge niyo yaje arababwira ati ko turabashakira ubuhungiro ku Croix Rouge yaje atubwira icyo gihe babushakaga ntibatubwiye yego twabayeho turi imfungwa ariko bukeye tubona umunsi umara duhamagaye baratubwira ngo batuboneye ubuhungiro baratubwira ngo u Rwanda n'u Burundi bemeye kutwakira sasa baratubwira ati noneho rero abantu bose bumva boje mu Rwanda cyangwa mu Burundi biyandikisha yego tubwira ngo turatangira tuyandikisha hashize igihe kingana gute ubwo twari tumaze umwaka umwaka baratumaze umwaka kabisa ukwezi mukunda mwagezeho muri yandikisha muri Croix Rouge yawe ni ubuhungiro byoba byaratangiye gute mwari mubaze gutora akabaraga ndagira muri ico gihe urakoze ku kibazo ndumva ico gihe twari tumaze kugira nyine imbaraga z'umubiri yego ariko mu bitekerezo nta bantu bari bahari yego kuko nyine abantu bari bashize turi bisigisigi tudafite namakuru yo y'imiryango yacu yiri yego kandi tutazi n'abandi nimba bakibaho ariko nyine ibyo abazungu bakora ntawe uzubimenya baragenda barahirihimba iyo ngiyo iwabo bonyine nyuma yabwo nibo baduhamagaye baratubwira ngo ibyo bihugu byombi byatwemereye kukwakira atabiyandikisha n'ibiyandikisha ubwo rero turatangira tuyandikisha dusaba mu Rwanda dusabye mu Rwanda abandi basaba i Burundi biragenda nyuma y'iminsi ingahe byari ibyo bihugu bibiri gusa mwarimo musaba cyangwa hari ibindi kuri lisite nibyo batubwiye yego ibyo batubwiye ko byatwemeye yego ariko rero twiyandikisha twasaje mu Rwanda twiyandikisha ni Burundi yego ubwo nyuma y'iminsi ibiri baza kutubwira ko ab'i Burundi babyanze batake twakiriye ubwo rero abari biyandikishije i Burundi barababwira ngo nibicare wowe wari wasabye he nasabye mu Rwanda yego ubwo rero baza kuvuga bati abiyandikisha i Burundi nubwo babanze nibicare bategereze turababwira tuya nabo ni mubareke baje mu Rwanda yego twese turavukana kandi turabavandimwe iyo tuzajya tukabaho nabo bazabaho yego abazungu baratubwira tuya ati abashoboye kwandikisha i Burundi birashoboka bategereza aho ngaho kuko hari n'abandi benshi nyine batari bamashije kuja mu Rwanda yego hari n'abatari bahisemo mu Burundi bari bicaye aho ariko hari abari kubasaba mu mahanga basaba kuba baje muri za Belgique abandi bakavuga ati baduhaye kuja muri za Allemagne twagenda mbo ariko ibyo ngibyo twumvaga ari ibintu by'ibyifuzo yego ariko nyuma yabo nyine rero tuzakubwira amahirwe buke baratubwira ati hasigaye ni muze mukatishe za resepase ari zo za passeport yego barazikata
ngwaje kwa umisi mikeya ati giye kugenda cageze yego kwaje muri kumva zibiri yego ariko tuvanga bacu basigye bazapfa yego ariko bazungu baratubwira tuko biri kose yego muhumure nabasigye ntacu bazapfa aho mwari muyobowe n'abazungu gusa nibo babashe kubatwara kubageza mu Rwanda neza abadutwaye rero urumva ko twatwawe n'abazungu nibo badushakiye iyo nzira nibo badushakiye igihugu kandi badushakiye n'inde yego ariko urumva nyine rero urumva twari mu maboko ya guverinoma yego ariko nanone dufashwa na CICR yego ubwo rero konvo ya mbere yaraje indege ya mbere yaraje tunazanye amabisi barabapakira barabajana ariko twibwira ngo ibyandi bazantibagerayo baje kuba nimugoroba baratubwira atabanyu bageze mu Rwanda kubera iki mutibwiraga ko batari bugereyo twabonaga yuko bari mu banze yego twabonaga uko biri kose nibagera kuba kindege barabisha cyangwa se babayobeza ahandi cyangwa se n'indege n'ije hejuru mu kirere bayirasa mwabonaga bagiye nta mutekano cyangwa ni bwa bwoba kubera intambara ukuntu zari zimeze twabonaga nta mutekano kuko n'abambere bashize yego kandi natwe twari turinde twari tuhari kuba umutekano yego twarabo bugufa yego ubwo rero ngo buce ku munsi wa kabiri indege iraza natwe abari basigaye tururira turagenda duturika nobe mu Rwanda yego ubwo rero Rwanda rwatwakiriye u Rwanda ruradupfumbikira u Rwanda ruraturenga yego ubwo rero hashize ibyumweru bibiri yego ubwo twumvise amakuru ko abacu twasize nabo burijwe indege bagiye muri Amerika bajya bari basabye kuja i Burundi barya basabye i Burundi barya bari basabye za nane za Belgique n'abandi batari bageze aho basabye aho bose muri ibyumweru bibiri baburije indege twumva ngo bageze Amerika yego ubwo rero uko ni kubwishanye bwagiye bo mu ntara ya Katanga yego hari n'abandi bagiye bapfa umugenda bari batashe basubira muri byura bavuye za Rubumbashi aho bose bagiye bicwa ubwo rero cyo narishatse kuvuga narishatse kwereka abanyamurenge ko twapfuye kera yego twapfuye kera kandi tuzira uko dusa nubwo twaremye yego ibigaragara ni uko mu by'ukuri aho umunyamurenge ari hose nta mahoro azagira ariko abantu bakavuye baza ngo ni impamvu ki icyacu umuntu kiza kiba ku munyamurenge uwo ari we wese ariko ayandi moko yakora icyaha kiba icyaha gatozi yego ariko twebwe abanyamurenge ubwo ni ukuvuga ngo umunyamurenge nimba avuga ngo arakora icyama ni ukuvuga ngo ni abanyamurenge bose yego nubwo batakirimo ariko ingaruka zigomba kuba ku munyamurenge wese yego umunyamurenge nimba yije ni ukuvuga ngo abanyamurenge bose uwo ari we wese bashobora kubona bashobora kumuziza bwa bwije ubwo umunyamurenge wije yego umunyamurenge nimba yije yego ni ukuvuga ngo bagomba guhora umunyamurenge wese babona yego mu by'ukuri ibyo ni ibintu birimo kutuyobera yego turimo kumenya impamvu yabo yego tugende kubireba tukaba twavuga ko ibyo twavuze navuze mbere yuko intambara kugira ngo dupfe dushire twari twavuze ko ari icyama cya RCD yego ticyari cy'abanyamurenge bonye yego icya kabiri nasuye kubereka mbabwira yuko abantu baguye mu nani mu ikabiri n'igihe cya kabiri si abanyamurenge barwanaga iyo ntambara kandi kabiri ntihari umunyamurenge yego ariko yamaze abanyamurenge kugeza n'uyu munsi hari abantu bafashwe amategeko bari muri za Tanzania yego aho bose bagiye batyo aho bose bariyo ntibagira kivugira ntibagira kibaza aho bose ni ingwate mu babene yego ibyo ni ibintu muri ukuri bibabaje kandi biteye agahinda yego ariko kabavuga ngo abanyamurenge yego nimuhumuke umenye ubwenge twahuye n'ibibazo mu minsi miremire kandi iminsi myinshi kandi mu gihe kirekire tugomba kuhabonera isomo tukamenya ko tugomba kwibeshaho tukamenya ukuntu tugomba kwirinda tukamenya ukuntu tugomba kwibumbira hamwe yego ku mpamvu z'uko mu gihe baduhuriza hamwe kazi ricaha cyawe
tugomba kwigira inama yo kuvuga ngo tube umuntu umwe tukaba umuntu umwe kuko ejo nzakuzira yego nawe ugomba kuba tugomba kuba umuntu ejo nanjye ukazanzira kubwije rero nkumva ko tugomba gukora ni ukwegerana ni ugutabarana ni ukugira inama imwe kubera turebe yuko twabaho nawe kuvuga ngo muri Congo Congo ni Congo yacu ntawe twayisabye nta nawe tuzayisaba nta nawe uzayiduha nta nawe uzayidukuramo nkabavuga nubwo ndi inyuma y'igihugu ndi inyuma y'igihugu ariko ndi umukongomani ndi inyuma y'igihugu ariko nzataha nubwo ntazataha bitewe n'ubuzima bukeya cyangwa n'igihe cyanjye cyo kubaho ariko nzi yuko uwo nzasiga n'ukomokaho wese azasubira muri Congo kuko ari umukongomani mwaje kubonana gute n'umuryango wawe urakoze munyamakuru umuryango twaje guhura ariko twaje guhura mu gihe kirekire kandi bigoranye umuryango urumva yuko bamaze guterwa muri byura ibo bafata inzira baja muri Kivu bageze muri Kivu nanje mvira Ubumbashi nja mu Rwanda ariko twamaze kugera mu Rwanda amakuru aramenyekana yuko twarokotse kandi tukiriho twageze mu Rwanda ubwo rero haje kubaho communication cyangwa se guhana amakuru baza kumenya koko ko nkibaho nyuma yabwo naje kwambuka njibuvira ndazamuka ruguru murenge mu mirembwe nsanga umuryango uracabaho nsanga nyine hapfuye umwana umwe w'umukobwa nari mfite mukuru nyuma yabwo nibwo nigiriye inama yo kubakura ruguru mirembwe mbambutsa mu Rwanda uko niko twahuye niko twabanye nako tukiri kumwe kuri uyu munsi amakuru avuga ko baba baragukoreye ikiriyo igihe wari mu Rwanda bataramenya amakuru yawe iyo barukuri okay urakoze munyamakuru ku kibazo ibi byabayeho urumva ko abantu baterwa muri byura batewe bazi yuko twebwe bajya rubumbaje twashize yego tutakibaho kugeza nyine baje nabo basa n'abasenyewe bacitse ku icumu baraza bageze ruguru mu mirembwe basanze nyine za famiye muzi yuko abantu bagendaga bamwe basigara mu mirembwe abandi baja za byura baragenda bahageze bakiriwe n'umuryango ariko bahageze bajanye amakuru avuga yuko twebwe abari Lubumbashi twashize twese tutakibaho kandi niko byari bimeze byari ibintu byo gutekereza cyangwa se byo gukeka byari ngombwa nuko bigomba kubaho ko abantu bose bari Lubumbashi barabukwishwa yego ubwo rero kiriho cyarakozwe sinanije nyine abantu bose bari Lubumbashi bajye bakorerwa ibiriyo n'imiryango yabo yego ariko nyine tugeze hariya tumaze kurokoka tugeze umusozi urumva nawe nyine ibyishimo byabayeho habayeho ibyishimo habaye ifete ariko urumva nyine ni ifete y'agahinda ni ifete y'ibibazo uko niko byagenze urakoze cyane nagushimira abumvishe ubuhamya ni irihe jambo bagenera ni iki kintu ukwifuza kubasaba ni iki ukwifuza kubabwira dusoza ikiganiro urakoze cyane njye cyo nashobora kubwira abanyamurenge ari nabo cyane bari mu kaga ni ukubabwira yuko bagomba kumenya yuko umunyamurenge ari umuntu umwe kandi umunyamurenge ari umwe kuko murumva rero nka biriya bintu biri hariya muri iriya ntambara yabaye iri mu mirembwe murabona yuko ibangamiye umunyamurenge wari we wese kandi iyo ntambara muzi yuko ntacu bari kuzira ntawe ari yakundi murumva yuko ari n'igihe abantu bazavuga bati aba bantu baratubangamiye cyangwa baradusahuye cyangwa batunyaza igihugu cyangwa batunyaza umutungo ibyo byose umuntu akaba yaheraho akarema intambara yego ariko urumva rero nk'iriya ntambara iri hariya ni intambara gusa yo kuvuga ngo ntidushake izina ry'umunyamurenge ntidushake uwitwa umunyamurenge namwe murumva rero ni ukuvuga ngo umunyamurenge ni wewe umunyamurenge ni njyewe umunyamurenge ni uwo ari we wese witwa umunyamurenge ku bw'ibyo rero nkaba mvuga ngo inama natanga ku banyamurenge ni inama yo kuba umuntu umwe
tukaba umuntu umwe tugasanyira ku mugozi umwe tukamenya intambara y'uwawe ariyo intambara y'undi ariyo yawe kuko none uraramukuta utamenya ikibazo afite ejo uzamuzira yego ubwizo mpamvu rero tumaze kwerekana intambara zagiye ziba ari intambara zigenda zizira abandi ariko atari ikibazo bakoze ngo naka yageze ishaka naka yageze ikibazo naka yavuganye n'umunyamahanga ariko ugasanga ibyo bose bigiye bigira bite bigenda bikurikira umunyamurenge we sahari yego ku bw'izo mpamvu rero nkavuga ngo abanyamurenge tugomba kuba umuntu umwe kandi tugasenga Imana kuko ariyo tugira niyo turwanirira niyo dutabara ariko nawe tugomba kumenya ko Imana itabara uwifashije nta buryo Imana yapfa kugufasha gusa ngira ava mu kirere idafite ayihereye murumva natwira ngo dutabara nuko twatabarijwe muzungu aradutabarije atabaza abazungu bene wabo baraza batugeraho yego niho habereye amahirwe rero niho byahereye tubona ubutabazi ni ukuvuga ngo natwe abacu bari hariya ntituzabanga Imana ngo dufite amahanuzi nk'Imana ngo izabatabara Imana izabatabara ifite ayihera izabatabara ifite uwikoresheje ni ukuvuga ngo uwizakoresha ni wowe ni njyewe n'undi wese witwa umunyamurenge ku bw'ibyo rero nkaba numva iyo niyo nama natanga kandi rero nkaba mvuga nti ndashimira abacu bari hariya bakomeje kwihangana bigura igihugu kandi bigura ubwoko bivuga ko nabo ntibari bananiwe kuba bobana hano ndi kandi bari bananiwe kuba boja mu kindi gihugu bashobora guhungiramo yego ariko kuriya barabikoze kugira ngo birengere kandi naje banengere yego rya jambo rivuga ko igihugu ari icyacu ikomeze kiba icyacu rya jambo rivuga ngo dufite uburenganzira bwo kubaho dukomeze tubaho tubeho ni ukuvuga ngo batabayeho naje sima mpana ku mpamvu z'uko niyo tsina ariko igihe batazaba kiriho igihe ntazaba ngifite kiriya gihugu sinzongera kwitwa umunyamurenge sinzongera kwitwa umukongomani nzitwa inzererezi ku bw'izo mpamvu rero kamba shimira bakomeje kwihangana n'abakomeje kwitanga abatanze amaraso yabo abatanze ubuzima bwabo murabona imyaka igiye kuba itanu barara bahagaze bakirirwa bahagaze murabona ko byageze aho ngaho bihindura isura none intambara kirarwana abagore abagore bamaze ibyumweru bitatu bahagaze barwanya intambara ijoro n'amanywa ariko abanyamurenge banyanyagiye hirya no hino amatungo yaranyasahuwe amazu yarashize imihana yaratwizwe ku bw'izo mpamvu rero sinabwira umuntu ngo ari kurwana kurwana aho uri hose naho warwana ariko intambara ya mbere tugomba kurwana ni uguhuriza hamwe icyo gihe duhuriza hamwe twaba umuntu umwe n'ikibazo tuzacumva kimwe kandi ikibazo twagikemura kimwe ku bw'ivyo rero nkaba mbashimira mwe banyamakuru mwashatse yuko mbagezaho ubu buhamya bwira ubumbashi mu by'ukuri nkaba nongera kandi kubibutsa mbabwira yuko abanyamurenge twararenganye cyane kandi hapfuye abantu benshi ubumbashi yonyine ubwayo yaguyemo abantu basaga 300 karemi yonyine yaguyemo abantu basaga 400 kamina harimo abasore bari kuri efu bari bagiye kwiga ibya gisirikare hariho abana 30 abo ni abazwe ariko abagiye bapfa umugenda bari mu bucuruzi bari mu mashuri abo bose nabo zimibari yabo hari n'abandi baguye za Kasai hari n'abandi baguye za Kinshasa mwumvise ko za Kinshasa bari kubatwikira mapine izuba riva kandi batwikwa na guverinoma ibyo byose mugomba kubimenya muri abanyamurenge mukabifatira isomo mukabifatira isomo ariko nkaba mbabwira ngo ntaridaca n'itari ririya ryarake aho twari turi hari harenze hari ariko nkaba mbabwira ngo muhumure kandi mugire kwihangana Imana ni iyacu kandi iri mu ruhande rwacu
asigaye murakoze urakoze cyane muzehe turagushimiye imana iguheze umugisha ndetse nundi muntu wese wumva ururimi rwacu akaba afite ico yafasha ubwoko bw'abanyamurenge bari mu bibazo mu gihugu cya Kongo dore ko n'ubitarashira ndetse nundi muntu wari wese n'uwo basobanurira ururimi akaba afite ico yafasha ubwoko imana ibimuhera umugisha murakoze cyane kuri mwe mwese mwakurikiye Brotopra TV nari mugisha Patrick cyangwa se Colonel Birmia Mirabda imana ibaheze umugisha